Bikarangira mushatse, ngo wowe ngo wavuye ngo kuri John, ngo ujya ngo kuri Peter, ngo ugiye kuri Manuel. Na Eric yabaye Sandra. Bajya muri relationship, barangiza bakagira ute? Bakajya kubana mu mageto, ugasanga oya. Uzarebe iyo umuperezida ari kwiyamamaza ni Aba yahatakarije cyakora ingufu pe. Yego nyine, we muri iyo myaka 5. Noneho iyo umuperezida ari kwiyamamaza, uzi ingufu akoresha? Nyine aba Nizo wa mukobwa akoresha. Yego. Nta kintu na Batamuzi kandi uzarebe ukuntu nabo baba babizi ko ari amafuti. Ntabwo ashobora kugenda ngo abwire iwabo ngo mbana n'umusore. Oya. Arababeshya ngo aba muri geto. Ariko cyangwa bakaba ngo mbana n'abandi batamusura. bakobwa. Gushukura ni ko kundi ubona ikintu, uri kubyumva? Eh. Wenda tuvuge ufite ikintu. Ibyo babyita, ariko bashobora gushukura bakabana. The Sisters Love Show by Janet and Jenny. We are, of course, the Double J. Eva Umunsi twaje kuganira namwe, hari umuntu watubwiye ngo iyi nshuro tuzaganire kuri ba boyfriend n'aba N'aba girlfriend, girlfriend. tuve ku bantu bubatse. Abahungu n'abakobwa bajya muri relationship, barangiza bakagira ute? Bakajya kubana mu mageto, ugasanga Oya, harya inzu abantu, inzu iyo ari yo yose, Akenshi usanga ari utugeto bana, akenshi usanga ari utugeto tuno twa salon na chambrette gusa, cyangwa ari agachambrette. Ujyana se, hari n'ababosi Hari n'ababosi nyine baba mu bizu binini, ariko ahanini aba ari geto rwose. Rero ngewe ukuntu mbyumva, hari ikintu njya ntekereza kikancanga: gute umukobwa n'umuhungu bakundana bakajya kubana? Uzi ko hari abo usanga bamaranye imyaka 5 babana mu nzu imwe? Yego. None se gute batabyara? Oya nyine, byanga byakunda baba barabyumvikanye, bakavuga ati tuzabana. Bakajya Usanga baba umukobwa akajya muri onapo se? Yego. Ukajya muri onapo utazi ko unabyara se? Yego. Ni Kubera ko ibintu aba ari boyfriend wiwe aba ari Okay, ibyo girlfriend wiwe, tubiveho. Sorry. Noneho ikintu nibaza, iyo myaka 5 iyo badahuje bagatandukana, byitwa iki? Ni divorce? Uzarebe iyo umuperezida ari kwiyamamaza ni Aba yahatakarije cyakora ingufu pe. Yego nyine, we muri iyo myaka 5. Noneho iyo umuperezida ari kwiyamamaza, uzi ingufu akoresha? Nyine aba Nizo ari wa mukobwa akoresha. Yego, mu bakobwa Gufura, rata. Ugasanga yafuze kabisa, yadanduye amasuku. Noneho hari ikintu kijya kinsetsa: hari igihe nk'umukobwa ajya gusura umuhungu, akoza amasahani, akajya muri toilette, akoza douche, agasasa, agafura, akamutekera, no mu gihe ari kurya akamubwira ati: "Sha chérie, uzi guteka neza sha, hahirwa umugabo uzagushaka." Nahita nkusimbukira, nakuniga ni ukuri. Ariko ukibivuga natambwa uvuze ngo ikintu, izere ko bigucitse, ariko nta kibazo, niyo yabivuga se, ni stage aba arimo. Okay, none se iyo myaka nishira bagatandukana, akajya akundana n'undi musore bagatandukana? Ni stage, ni Ugasanga uburambe akundanye mu n'abasore kazi. batatu, batanu. Uwa gatanu azamushaka. Are you sure? Mm. Izo ziba zikitwa stage? Oya, ntabwo ziba zikiri stage, ziba zabaye aba ari uburambe, agera kuri wa wundi ushaka delivery yihuse. Rero reka Uri nkubwire. kubyumva? Ubu ngubu nsigaye mbona n'uzaza ujya gukundana n'umuntu azajya akubwira ati: "Zana uburambe ufite mu rukundo." Hari ikibazo se? Wandika ati: "Nakundanye n'uyu imyaka 5, nakoraga ibi, Ariko nakoraga ibi," ugashyiraho na nimero yiwe, ati: "Icyo twapfuye yari amafuti ye, ni ukuri ntabwo nitwaye nabi, ntabwo ari Gusa njyewe." ni bibi, njyewe numva ari bibi. Sha, ni Nta bibi kuntu cyane, waba ni ukundana n'umuntu ngo ujye kuba muri geto yiwe, uba warashizemo uburyohe. Oya, ntabwo ari uburyohe, ntabwo aha hari ahantu ntabwo abashu. Yari agiye kudusobanurira. Jenny, komeza udusobanurire, mbabarira, hari ahantu biri gusa njyewe ukuntu Abachéri ratamureke. Jesus! Ariko njyewe ukuntu mbyumva nyine, niko mbyumva ku giti cyanjye. Hari n'uwaza akakubwira ati: "Njyewe boyfriend tutabanye," ngo baba bari kwigana. Ariko ntabwo mbyumva. None se mukundanye akaba muri geto yiwe, nawe umukobwa tukaba iwacu, mukazajya muhura rimwe na rimwe, mukazajya muhura rimwe na rimwe, ntabwo mwaba muri kwigana se? Ntabwo muhura kenshi se? Buriya se? Ntabwo basurana se? Ntabwo basohokana se? Ariko nyine hari Ntabwo baganira cyane se? Ariko ako kanya hari igihe umuntu aza kukureba yateguye speech ari Oya, buvuge. ntabwo byakunda. Umuntu mumaranye imyaka 5, burya uramumenya. Ka kantu akwihishamo umwaka wa mbere, umwaka wa kabiri, wa gatatu, ntabwo yakwihishamo, ndakurahiye. Ni ukuri. Mutabana. Jya uzi ko ugera aho ngaho yanakubeshya muri chat gusa yanditse, ukabibona. Gusa nyine Ukabibona ko ari kubeshya. Gusa nyine ibyo ko kuri uyu muntu aza ngo ni girlfriend wawe cyangwa ni boyfriend wawe, akagushuka ngo mubane, aba arimo aragushuka kuko Aba ari guprofita iki? Niba akabashuke, Aba ari njye mba numva ari aba ari kugushuka. kuguprofita Uzi kugira ngo ajye yibonera nuze y'ubuntu gusa, ataragukoye, ataragiye iwanyu ngo bamumenye, nta kintu na kimwe. Batamuzi. Kandi uzarebe ukuntu nabo baba babizi ko ari amafuti, ntabwo ashobora kugenda ngo abwire iwabo ngo mbana n'umusore. Oya. Arababeshya ngo aba muri ghetto, ariko cyangwa bakaba ngo mbana n'abandi batamusura. bakobwa cyangwa ibintu nk'ibyo. Si ubwo iwanyu bagutunguye bakagusura? Oya, ntabwo ashobora no kuhava akagenda. Imyenda ye. Imyenda yose bajya muri garde-robe yawe. Njye gute najya gusura mukuru wanjye se cyangwa murumuna wanjye simbigemo? Ashobora no kwishyira muri polisi akabifungiramo cyangwa Agashyira agafunga ingufuri agafunga ze. Garde-robe, agafunguza akagatwara, ati narakabuze, nagiye nko kunywa ahantu cyangwa ahandi Ndagata. Cyangwa umushuti wanjye tubana yakajyanye, nk'ubwo uri umushuti we agahita aguhamagara ukaza, uyu niwe tubana. Bivuze ko nyine ni amafuti baba barimo barakora. Yes, ni amafuti. Kubera ko arabihisha, nawe abizi ko ari Of amafuti. course. Kuki se atabivuga? Ntabwo nawe unese umva byumvikana, ni gute najya kubwira umubyeyi wanjye ngo mbana n'umusore? Cyangwa ugasanga wa mukobwa yakundanye n'umusore, barakundanye, barakundanye, ni batanabana, uri kubyumva? Wa musore aragiye yishakiye undi mugore. Oya, ibyo bintu bibaho cyane, ugasanga umukobwa yakundanye n'umusore, noneho bagakundana nk'imyaka 2, wa musore 2 agashaka mikeya. undi mugore, yashaka undi mugore, akazajya akomeza akagira ute, akamucheatinga kuri wa muchéri wiwe, bagakomeza bakanagumana we na wa mukobwa abizi ko yashatse. Uzi icyo uwo mugabo aba ari gukora? Aba ari kukwicira avenir, aba ari kugira ute se, aba yarakurungurutse, aba yarakugize ikigoryi, sinzi. Sibyo? Ariko si ni gute wowe ubyemera niba agukunda atashaka kukubura? Yagukunze atarashaka. Kuki akongera atagushatse? Akagaruka. Oya, niba adashaka kukubura kuki atagushatse? Cyangwa se niba adashaka kukubura kuki atabashaka muri abagore babiri, noneho ngo bibe bizwi, noneho nk'uko abisilamu babigenza? Uzi ko nahita akubwira uwo mukobwa ngo ntago naba umugore wa kabiri. Ariko agakomeza akabihabara side chick koya Gusa nyine njye mba numva, ugh, ni bibi. No, ni bibi cyane man, biteye Biba isoni, bibishye biteye cyane. nk'inuza. Njyewe Oya, ikintu cya mbere mbibonamo ni agasuzuguro, icya kabiri Reka nkubwire ikintu cya mbere njyewe ukuntu mbibona, uri kubyumva? Ikintu cya mbere, niba nabyita ubugoryi, ntabwo mbizi, ariko buri wese agira ukuntu Oya, atekereza. ku Gusa ni bibi. Ku mugabo aba yarakurungurutse mu mutwe. Buriya si Ni nayo mpamvu bataramushatse, aba yarabonye wasamye. Sibyo? Ababona ubundi ababona ikintu kikubereye. Reka nkubwire. Ari hit and run. Uzi ikintu cyaba kikubereye? Aba yarabonye ikintu kikubereye ari kugutunga ari ku ruhande. Hit and run, aza yiriraho yigendera. Yo, murahiye, ni ukuri mujye mwicara Kandi mutekereze noneho kabiri. Icya kabiri, wowe Uzi ko ushobora kuba unamukunda, agatuma utabona n'undi mufiancé, noneho undi mufiancé wanamubona, hari ukuntu ashobora no kubateranya abishaka kuko adashaka gushaka. Oya, uzi ukuntu se Cyangwa se Yo, n'umufiancé akabafata. Oya, uzi ukuntu bigenda? Araza akamubwira ngo nyine ngo kwanza arakubaza, sibyo? Bitewe ngewe na experience mfite, wenda ku ruhande umuntu abaganira ahura n'abantu batandukanye, sibyo? Araza akakubwira ngo hari n'undi muntu nigeze kubona kuri TikTok ari kubivuga, ni ukuri. Akakubwira Araza ngo iki se? akakubwira ngo rero ngo kwanza umugabo arabanza akakubaza umunsi wabonye boyfriend, ngo hoya, urumva nyine Akahita yumva nawe uracyari single, akahita ati ano mahirwe nayafatirana none Ukavuga ati nkamubeshya. Amahirwe reka nyafatirane, wenda kashize hato na hato ibiki. Agatangira niba urabizi abakobwa dukenera byinshi. Noneho le type ahita aza akakubwira nyine uwo mugabo ufite umugore ahita akubwira Byonyine. Ubwo rero ahita akubwira ngo ubwo rero ngo nubona boyfriend ngo uzambwire, ngo gusa ngo nanjye twaba turi kumwe. Oya, turi kumwe mu Urumva? biki? Turi kumwe mu biki? Muri show nyine, amushowinga off we nawe. Ah, hari umuntu wavuze ngo gukomezanya na ex wawe muri abashuti. Ngo ni nko kwicumba igisheke ku nzira nyine, uri nko ku nzira uri kugenda ukicumbisha igisheke. Urabona nugera ahantu unaniwe wicaye, uzagira ute? Ariko se, Uzakirya. wa mugani ugasanga umukobwa yatandukanye n'umutipe, banatandukanye nabi, Barakomeza niyo byaba barakururana. barakomeje, akajya areba ngo status ze. Oya, kureba status nta kibazo, zirebe wihitire. Urebe ibiki? Oya, gusiba kwangana n'umuntu ntabwo bivuze ngo kuba abanzi, ariko nanone ntabwo bivuze kururu. None kururu. se reka tuvuge ko uwo sibyo, ntabwo umwanzi, nta n'icyangiro kiba kirimo. Umugabo muzabana nabona ukivugana n'aba ex wawe, wazatekereza? Biterwa n'uko muvugana. None ubwo urumva abantu Iyo bakundanye baba muvugana bavuga bate? gutya nyine, akamessage kaje, ninde uhamagaye? Niwe. Ninde ugize ute? Niwe. Ibyo ngibyo biba bitese se. None se byabura? Rega aba ex bafite ibintu byinshi baziranyeho, ariko wajya nyine ngo aho umbabarira. Yaciye ni danger. Nyine niyo mpamvu mu gihe utandukanye n'umu ex wawe, nta mpamvu igihe ushatse zabahuza, kuko reka nkubwire, Jenny. Njye kintu nemera, mwe kuba abanzi, wenda numucaho ahantu ari umusuhuzi, yes. Ariko ngo Nanagusaba occasion aho ngaho, niba wenda ari iyo occasion. Ushobora kuba nkora nk'akazi runaka, akambwira ati: "Se wamuje n'umuntu uyu n'uyu?" Ibyo si ibintu bisanzwe. Nta wundi muntu bamuhuza nawe. Hari igihe mba nzi ko wowe uziranye n'umuntu ukora iki kintu kandi nkeneye iyo serivisi, kubahuza ugahita umuha nimero bakabyigiramo ni ibintu bisanzwe. Okay, kanumve ko ari ibintu bisanzwe. Ariko hapana gukomeza gutya gutya. Oya. Kururu. Oya Jenny, umva nkubwire urugero rwa hafi. Ufite boyfriend, sibyo? Usanze muri chat ye arimo ex wiwe, yanamusuhuje ngo bite cyangwa mwiriwe, ubifata gute? Hashya. None kuki wumva ko umu ex yaza inzira zose aturutse hariya hose ngo nje gusaka Oya, nje gushaka serivisi? Kuza kuko isuhuje ishango, bite, wariye, wanyweye, ibyo ni bibi. Ariko se mumaranye nk'umwaka mutavugana, arakubwira Kubera se iki se? ko nari nzi ko wari uziranye n'uyu muntu, wenda araguhamagaye nyine cyangwa akakwandikira message, wampaye nimero ye. Ibyo ni ibintu byaba byoroshye. Ako Jenny, mbabarira nawe. Ariko hapana yakururukuru message ya buri kanya, call ya buri kanya. Ni agakururukururu yabura umwanya yafashe aza kukwaka nimero z'umuntu, uri kubyumva? Niho bihera, mereza nimero, cyangwa ugasanga nawe si ufite, ugahita umubwira ngo nimero nawe mfite, ngo ndaza kuyikubariza nde? Wenda ubwo Jenny. Gahunda nyine. Ubwo ngubwo wa mwanya ategereje ngo Jenny bangamuhe nimero, ariko ye aba akiri kukubaza: "None se byagenze gute?" None Sorry, se sindajyayo. turakumburanye. Sasa. Ese usigaye ubahe? None Ese iki? uvugisha ex Ubwo wawe gahunda ute? Ex, aba ex ni ukugira ute? Aba ex niba muhuriye mu nzira, musuhuze, mubaze amakuru, ugende nawe agende. Ikindi, Kuko umugabo washatse umugore agusize, nta kintu muvugana, nta kintu agaruka Ubundi kukubwira, nta kintu agaruka kuguteraho iseseme, chérie. Erega umugabo Rekana washatse n'iki? Umugabo washatse umugore nta kindi aba agushakaho, nawe urabizi neza. Ni iki? Nta kindi. Ni iki? Kugutesha umwanya ngo ibiki, ngo naje kureba, ngo ndagukunda. Umuntu agukunda ate afite undi muntu abwira mu Ariko rugo se ngo ubwo akunda? Ariko se abantu b'iki gihe bafite imitima ingana iki ku buryo akunda umuntu agashyiraho n'uwundi, Imitima yabo agashyiraho ifite n'uwundi? ibyumba. Oya, baravuze ngo nagiye mu rukundo ngo bameneye umutima, none ngo buri gace kari gukunda umukobwa ukwaka. Abanyamitwe bari hano hanze. Nikimeze. Abantu mwarahindutse, bakobwa. Chérie, Mujya bakobwa ba kubana chérie n'aba banjye. boyfriend wabo, mubireke, ni bibi. Uzi Cyane. uzi uhuye n'umutipe ashaka ko mubana akazamenya wenda mu buzima si ahahise hawe ko wabona wabanye n'umusore imyaka 5 yose. Umwe se urumva uko ubanye n'undi ni kubana n'undi. Noneho wongeye ukundanye n'uwundi, mubanye n'uwo mwaka umwe cyangwa ayo mezi shashi. Ari nabyo njya mbona ngo abandi bakobwa ngo bahura n'umutipe, ngo bagakundana, ngo bikarangira mushatse, ngo wowe ngo wavuye ngo kuri John, ngo ujya ngo kuri Peter, ngo ugiye kuri Manuel. Na Eric yabaye Sandra. Mubireke. Icyo nacyo ni ikibazo. Hari abakobwa benshi bari kugumirwa kubera aba Eric bigize ba Sandra. Ni ukuri, mubireke ibintu byo kubana n'aba boyfriend mutari mwabana. Sha, Ni bibi mubireke, ni cyane. ukuri, ni ukuri Ni bibi pe. cyane, uba uri kwicara wenda hari igihe ubihisha bigakunda, ariko Ako se ntihabura wabihisha? inkonkobatsi, ntihabura Nta inkonkobatsi. bashuti uba ugira, uwo muhungu nta bashuti abagira, ntibabasangana. Nta kintu wahisha kuri iyi mihanda, ntabwo bibaho. Mbabwire. Ntabwo byakunda. Ni bibi. Ni bibi. Nunabikora, niba uzabihisha ndisimbizi. Ntabwo wabihisha, ntabwo byakunda. Wabihisha ute se? None se bizagenda Ufite abashuti, gute? Chéri wawe nawe afite abashuti, bazaza babasure. Babasura ngo iki? Tuje gusura? Nje kugusura ndi umushuti wawe, ukanjyana ahantu bakwa boyfriend wawe. None uba uje kunsura kwa boyfriend, uje kunsura? Hey. Ni iwawe. Iwawe. Yego, iyo ubana Heza. n'umuntu muba mu nzu imwe, uba uri iwawe. We aba ari muba iwe. Mufatanyije iyo nzu. Ubwo byanga byakunda ntabwo aba akiri boyfriend, aba ari umugabo wawe. Yes, aba ari umugabo, ariko wowe babyita nyine ngo ni abachéri, ngo baracyari muri, uziko na fiancé iwawe atarageraho. Ntayihari nyine. Muri make muba mwarabyinnye mbere y'umuziki. Ibyo babyita kubyina mbere y'umuziki, kandi iyo ubyinnye mbere y'umuziki, noneho iyo utangiye, hari igihe uza ufite indi beat itandukanye n'iyo uri kubyina mo, chéri, ugakotora. Gusa nyine ngo hari abantu bikundanira, ngo akumva ko ngo we na chéri we ngo bakibanira. Mwibanire, ariko mumenye ko ari amakosa, murarakara, muravuga ko Njye hari twabavuze ikintu nabi. Hari ikintu nemera. Ariko ikintu cyose umuntu Niba bageze ku rwego rwa fiançailles, bakabana. Yabasha kubana, ariko Oya. Umutipe yajyanye umukobwa iwabo n'umukobwa bose famille Ariko iwabo ibizi. Kubera ko bakaba niba ari ikintu cya mbere kibaho, ni uko icyemezo cya mbere cyacu cyo kubana ni icyacu, ntabwo ari icyo mu mategeko ya leta, nta nubwo ari icy'imbere y'Imana, kuko Imana ishyira akadomo ku myanzuro yacu. Yes, noneho mwabwiye ababyeyi bakababwira ati iyo mweretse nk'umufiancé wanyu iwanyu. Reka nkubwire, mukobwa, muhungu mubana mutari mwashakana, ibyo babyita gushukura, muba mwashukuye. Ah, kubyina mbere Mujye mureka y'umuziki. gushukura, ntimugashukure abashu. Inama nabagira ni uko Ariko buri wese- gushukura se ni iki? Bashobora Gushukura niko kundi ubona ikintu, uri kubyumva? Eh. Wenda tuvuge ufite ikintu. Ibyo babyita, ariko bashobora gushukura bakabana, umukobwa ari externe, niba yarashukuye akageza akamusura, akongera agataha. Ubwo bivuze, ubwo ni ugushukura biri permanent se ni Oya. ugushukura? Ni kwa kundi bavuga ati iyo bavuze ngo umukobwa agiye kurongorwa, bavuga ati: "Wow, agiye kugira ute? Aretse kuzajya Aretse kuzajya ajya kurya externe, agiye kurya gukubisha, aretse gukubisha ari externe, yagiye gukubisha biri permanent, ari interne." Noneho ubwo rero bazajya kumusura bagakina match. Ariko njye mureke mbabwize ukuri, sibyo? Niba abantu bakunda Ese bitandukanye, abachéri, sibyo? mwajye mudamagara twifanira match. Oya. Nazaza nzana nisize amarangi, chéri. Sha, izo match ziba ari izo kwihisha, ntabwo ari izo kuza gukiniramo gutyo gutyo. Ngo match ni locale, twabivuga. Mureke rata mbabwire, niba wowe wumva ushaka kubana na boyfriend wawe, jya ujyayo iminsi 3, iminsi Aho 2, iminsi 3 ni utahe. myinshi. Jyayo mu gitondo mwirirwane, utahe. Oya, ashobora gushaka kwiyongeza. Ego. Chéri, jya ujyayo Kwiyongeza urare, utahe. Ah, oya. Eh. Kurara se ni ibiki? Nta inkoko yaraye mu gasozi yabaye iki? Iba yabaye Iba yabaye inkware. Jya ugenda utahe iwanyu. Oya, njye cyakoze inama nabagira, si byiza ko wabana na boyfriend wawe mutari mwabana. Si byiza gukubisha ngo ugende urare, no. Wowe Ese undi, abachéri, mwagiye muhurira hanze out muri Hanze kunywa, hehe? muri guhebeka fun nyine, mwagiye nko kunywa ahantu, mwagiye nko gusura park ahantu, mwagiye nko mu kabari. Urabizi ni iyo wasuye umusore, urabizi imibiri Oya, sha, imibiri reka irashuka. reka Ni hahandi Jenny. havamo za nda Jenny, zitateganyijwe, ugasanga bamwe bakoze remove, babafashe, Sibyo. babafunze, abandi barapfuye. Mureke Hari mbagire umushuti wacu, inama. ah, ntabwo ari umushuti wanjye, yari umushuti w'inshuti yanjye. Sibyo? Yakoze remove arapfa, yarapfuye. Njye mureke Ibyo mbabwire. ngibyo bizabafasha Mureke kugira ute mbagire kurinda inama. ubuzima bwanyu. Tunasoreza ngaho, uwagira icyo ashaka kuvugaho nawe atubwire. Uwaba afite isitori y'umukobwa umwe muri uwo nguwo, chéri, azayiduhe. Uwaba azi umushuti we cyangwa uwo byaba byarabayeho akabana n'umusore bagatandukana, akamwanga, sibyo? Waba Niwe wabitubwira. Waba yarakundanye n'umusore nawe agashaka umugore, agashaka Sibyo? kuza Niwe uzi kumugarukaho. ukuntu bibabaza. Yes. Sibyo? Muzaze Niwe mutubwire, turashyiraho nimero, muze muduhe ubuhamya bwanyu. Yego. Cyangwa se washaka ukaza ukanabutubwira live. Yego. Turahari ku bwanyu. Njyewe reka mbabwire, uwo muhungu ujya kubana nawe mutarasezeranye, iwanyu batabizi, ntabwo ubuze imico yiwe. Ashobora kuza muri iyo minsi muri kubana cyangwa icyo gihe mubana, hari utuntu aguhisha. Ikindi kandi, ntabwo uba uzi ko ari we wenyine ujyayo. Ah, mushobora no kubana ariko guprofita gusa, man, Yego. kugira ngo utazajya utaha, no uba uhari nyine, umukoropere, umufurire, umutekere, mbese Cyane. ube nk'umukozi wiwe. Mukore Ikindi ibintu kandi byose, kandi bajye mu bibuka ko rukundo sida nta muntu ibaho. nta muntu uruta undi. Jenny, ujye wibuka ko sida ibaho mu Mani, makuru sida bahora ntabwo babivuga. bayitinya. Bagomba Batinya inda kuyitinya. gusa. Ubuzima bwawe si bo buri mu Batinya kangaratete. inda, batinya inda gusa, ngo natwise, ngo rubanda rurabona ute, kandi sida niyo mbi. Kandi ikindi mutazi cyo nuko umwana ari umugisha. Umwana najya aza mujye mumwakira. Sibyo? Murakoze cyane, turabasezeye, utangiye kwira. None se Twavuze. Jenny, ubuta mwumve rata mbabwire. Bye bye.